Yes, niba ugeze hano bwa mbere, kanda subscribe, kandi nawe wayikanze. Tubana umunsi ku munsi, wibuke gukora like, share, comment, ndetse tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Iyi ni Twidagadure Show, njye wumva nitwa Claude nk'ibisanzwe. Kuri uyu munsi rero mbazaniye amakuru wari ukwiriye kumenya ku byamamare bibiri, icyitwa Rambo n'icyitwa Komando. Ayo ni amazina rero twagiye tubamenyaho mu mafilime bagiye bakina, bakayitirirwa. Uwitwa Rambo, amazina ye, ku batamuzi, amazina ye nyakuri yitwa Sylvester Stallone. Naho uwitwa Komando rero yitwa Arnold Schwarzenegger. Ubu ngubu ngiye kubabwira rero ku makuru yemejwe na Schwarzenegger cyangwa se Komando, ko ariwe watangije ihangana rye na Stallone. Ibyo ngibyo rero nibyo ngiye kubabwiraho gusa. Wowe kanda subscribe, uzajya urabona amakuru nk'aya ngaya agezweho, cyangwa se amakuru wari ukwiriye kumenya ashobora kuba ataragezweho, ariko ari amakuru wari ukwiriye kumenya, cyane cyane iyo bakunze agasobanuye. Nk'uko Yanga yatugezagaho filime zikunzwe cyane cyangwa se nziza zakinwe n'aba bagabo, arizo Rambo, zakinwe nyine na Sylvester Stallone, cyane cyane mukaba mwaramenye filime yitwa Rambo yari ifite ibice bigera kuri bitanu, cyangwa se ku bayizi nka First Blood. Ni filime rero ya Rambo yitwa First Blood, ariko akaba yarayikinye yitwa Rambo, bigatuma akomeza kwitwa Rambo. Iyi filime yiwe yamenyekanye bagombaga kumenya, cyangwa se hakaba n'indi yitwa Rocky. Rocky, ubwo Rambo yitwaga Rocky Balboa. Iyo filime nayo ndakeka kuyizi, aho The Band cyangwa se uwo bari bahanganye yari undi musore kabisa wari ukunzwe cyane, ndetse na n'ubu ugikunzwe, witwaga Dolph Lundgren, cyangwa se akaba yitwa Dolph Lundgren, uzwi cyane nk'umwana w'intambara cyangwa War Child. Uwo nguwo nawe nzamubabwira, gusa kuri ubu bazaniye amakuru avuga kuri Sylvester Stallone Rambo na Arnold Schwarzenegger ariwe Commando. Commando nawe yakinnye filime zigiye zitandukanye, harimo iyitwa Predator cyangwa Predator, ndetse n'iyitwa Commando, aho yajyaga gutabara umwana we. Rurangiranwa muri filime Arnold Schwarzenegger yavuze ko we na Sylvester Stallone ariwe Rambo bahanganaga umwe ku wundi kuva mu kinyejana cya 80 ndetse n'icya 90. Yavuze ko rero aho bahuriraga, umwe yabaga acunga undi, naho Arnold Schwarzenegger rero akomeza avuga ko ariwe watangije iri hangana hagati y'abo bombi. Yavuze ko rero Sylvester Stallone, aho yakoreshaga imbunda nini muri filime, nawe yagombaga gushaka iyisumbuyeho. Ati mu magambo ye yavuze ati: "Nari meze nk'uri kumwiruka inyuma kandi we atabyitayeho." Uwo ni Arnold Schwarzenegger wavugaga ayo magambo. Iyi ntambara yabo yatangiye mu mwaka w'1977 mu bihembo bya Golden Globes, aho Arnold Schwarzenegger yari amaze kubona igikombe cy'uko ari umukinnyi mwiza, naho Sylvester Stallone cyangwa Rambo agiye gutsindira igihembo rero birangira atagitsindiye, ahubwo gihabwa undi. Yahise rero afata indabo yari afite ashaka kuzitera mugenzi we bari bahuriye muri ibi birori byo gutanga ibihembo. Arnold Schwarzenegger rero yakomeje avuga ko ibi babiterwaga no kumva ko bashaka kuba aba mbere muri Hollywood. Hollywood, mbibutse ko ari ka gace kazwiho ibintu bya entertainment muri Amerika, kamwe gaheruka kabisa gufatwa n'inkongi y'umuriro. Izina rero rikomeye cyangwa se izina ryagombaga kumenyekana, ukina neza kuruta uwundi mukinnyi, uko wakinnye cyangwa se uko wakinnye mu yabanje cyangwa se mu yo urimo gutegura. Gusa hano bakoresheje ko izina ryagombaga kuruta iry'undi mukinnyi wakinnye filime yabanje. Ngo gusa rero nta rundi rwango babaga bafitanye usibye ibyo ngibyo gusa by'uko abantu bakora umwuga umwe. Baba bagomba guhangana. Avuga ko rero mugenzi we Sylvester Stallone ari anakomeza no kuvuga ko Sylvester Stallone, uwo mugenzi we, ari mwiza cyane nta n'iribi rye. Nk'uko mubibona ahangaha, basaga nk'abihaye tere, umwe akurura undi nawe akurura, barimo gupezanya, abafana ari benshi, telefone kabisa uwahombye ni utari ufitemo umuriro cyangwa se afitemo kamera ifotora neza. Nk'uko mubibona rero kuri iyo foto, baba barimo gupezanya ngo barebe ugeza undi hasi. Aha ntabwo ari muri ya myaka ya kera, ahubwo urabona ko ari muri iyi myaka aho bamaze kuba abantu bakuze cyane. Nk'uko rero yabitangaje mu kiganiro yari yagiranye na MTV, yavuze ko Sylvester Stallone we yigeze gutangaza ko ihangana ryabo ryatumaga bakora cyane, bitewe n'uko buri umwe yavugaga ati: "Noneho nshaka gukora ikintu kizemeza mugenzi wanjye." Gusa nta rwango rwabaga rurimo aho ngaho. Nk'aho bidahagije, bakomeje guhangana muri iyo mikino yabo cyangwa se muri uwo mwuga wabo wa sinema, buri umwe akora undi nawe agakora, birangira ariko baganiriye, ndetse uwitwa Komando cyangwa se Arnold Schwarzenegger aza abigaragaza, avuga ko ihangana ryabo ritari iryo kurwana cyangwa se iry'umutima mubi, ahubwo ari uko ari kwa kundi bamushaka kugira ngo buri wese ahige undi, yereke undi ko arenzeho, ariko nyine nta wundi mutima mubi. Iryo hangana ryabo rero urumva ko ritari rigamije ikibi, ahubwo ari uguterana morale, kuko rero umwe yifuzaga kurusha undi, nibyo babaga bagamije. Twakwibutsa ko aba bombi rero bagiye gukora amafilime cyangwa se bagiye bakora amafilime yagiye akundwa cyane, nk'ayo nahereyeho ndi kubabwira. Nababwiye amafilime menshi bakinnye, amafilime kabisa twagiye dukunda. Uba utarayakunze nakumva ko ari wowe ufite ikibazo. Nzabibazanira rero, nzabazanira amateka ya buri umwe ku wundi na filime yagiye akina nzikwibutse, maze ubundi umenye ubuhangange bwabo, dore ko bigeze no guhurira muri filime imwe yitwa The Expendables ibice nka bibiri. Mbibutsa ko Komando yakinnye filime yitwa The Conan Barbarian, ndakeka muyizi Conan Barbarian, aho yari akiri umusore kabisa, akaza mu yindi yitwa Terminator cyangwa se Terminator, akaza no mu yindi yitwa Komando aho yari yagiye gutabara akana ke, n'iyo Expendables nayo murayizi. Mu gihe rero Rambo bari bahanganye, nubwo batari bahanganye wenda by'intambara, ari we Sylvester Stallone, nawe yagaragaye mu mafilime menshi cyane, nayo ngomba kuzabagezaho kandi muzayishimira. Gusa muzanezezwa nuko wenda nongeye kuyabibutsa, cyane cyane nk'iyo yitwa First Blood, ishobora kuba yarakinwe mu mwaka w'1982, yitwa First Blood, aho yakinnye yitwa John Rambo cyangwa se John Rambo. N'indi yitwa Rocky nayo murayizi, aho yitwaga Rocky Balboa. Izo filime uzazirebe ni nziza cyane, zizakunezeza. Njyewe wumvaga nitwa Claude, iyi ni Twidagadure Show. Wowe ugeze hano bwa mbere, kanda subscribe, kandi nawe uhasanzwe, like, share, comment, ubundi mujye muduhereza inyunganizi muri comment, mutubwire ibyo tugomba gukosora cyangwa se ibyo tugomba kongeramo n'ibyo tugomba kugabanya. Kandi wanayikunze, nawe bakunze iki kiganiro, wabitubwira nabyo turabyemeye. Ndabashimiye rero, bye bye.